Yo, what's up guys? Iyi ni Nico TV naho nge ni Nicolas. Hari bintu maze iminsi ntekereza ko nazajya mbasangiza bimwe mu bintu bikorwa bye bitandukanye. So uyu munsi rero natangiye kucyo ndi maze iminsi ntekerezaho. Hari abacuti banjye bakoresha ama iPhone. Nakomeje kugenda numva bavuga ko hari iPhone ngo ikomplitse igoranye kuyikoresha n'ibintu byinshi nk'ibyo ngibyo, kandi wenda nawe waba uri umwe mu bantu gukoresha iPhone bikomerera cyane bitewe n'uko bavuga ngo ngire complex ukuntu. So uyu munsi rero nifuje ko hari akantu maze iminsi menye na basangiza nanjye nabaga mfiteho urujijo mu minsi yabanje. Wenda reka ni twinshi cyane, ariko reka wenda mpere nko ku kantu gakunze kubaho nk'iyo ufite iPhone. Sasa rero ukagira akabazo ka buto, ubwo ndavuga kubona kurisha iPhone ziri munsi ya iPhone X, za iPhone zose zifite amabuto. Sasa rero iyo kanze gukora iyo ukanda ukora ntacyo gakora, biba bigoranye cyane kugira ngo wakoresha telefone yawe uri wumva ukoresha nyine buri kamwe kose. Wenda ndavuga wenda nko gusubira inyuma muri home button, screenshot, ni gushyiramo lock ndetse n'ibindi byinshi cyane. Reka rero twihuse tudatinze, reka mwereke ukuntu bigenda, uburyo ushobora gukoresha telefone yawe ifite ako kabazo, ntugire ibibazo byinshi cyane. Wenda ku bantu bakunze ku bantu bayikoresha nka fingerprint, aho wenda byasaba ku ni ugukorera ni ukujya mu batekinisi bakaba bagushyiraho kandi cyangwa se bakagira ukundi kuntu bakemura, ariko ibyo ndeba ni ibiri soft. So reka dutangire rero, ujya muri setting, ukajya ahantu handitse general, then ukajya accessibility, then ukamanuka hasi ahantu handitse ngo assistive touch. Urumva biva kuri assiste, bivuze wenda nko gufasha, wenda kagufasha mu buryo runaka. So ngiye kuri ngewe kare off, ariko ukagira on. Sasa tuwenda reka tuvuge ati single tap, wenda ukanzeho rimwe, wenda tuvuge ko uzajya n'uzajya ukandaho rimwe, wenda tuvuge ko uzajya wakoze iki rimwe, wenda reka ukanzeho rimwe, iyo gahari nk'uku nguku ugakandaho rimwe, tuvuge wenda home button. Aha kabiri wenda ukanze double tap, ni ukuvuga ngo ukanzeho kabiri nk'uko wavuga double click, wenda tuvugenda izajya iba ari screenshot already biriho. Tuvugenda ukanzeho long place, uzajya uhita ujya uzajya ushyiramo lock cyangwa se urufunguzo. Ya ni ibyo ngibyo. So reka turebe ko uko tukabona gutya ariko bimeze. Reka turebe ko dukanda double touch turebe ko byabyara screenshot. Murabona ko double screenshot yabaye. Tuvugenda uri muri application wenda ugakoraho rimwe, urabona ko dusubiye home. Urumva ni kwa kundi buto yo kuri home ikoreshwa. Niyo mpamvu rero aka kantu rero kagufasha mu bintu byinshi cyane uramutse ufite ikibazo cya home button. So guys, reka mbe ndekeye aho ngaho, ubwo ibindi ndabibona muri comment. Mumbwire, mumbaze ibyo washaka kuba wamenya, ndetse ukore subscribe kugira ngo ubone n'andi mavideo menshi cyane nzagenda mbashyiriraho avuga ku bintu byinshi cyane ushobora gukora kugira ngo ubuzima nyine bworohe, turi mu isi ya digital aho ibintu byoroshye. So tubone mu gutaha, mugire amahoro kandi mu